Ngiye kwirebera umukobwa nakunze kuri Saint Valentin, yambwiye ngo nze kumushyira impano nziza, ariko noneho ndamutwika, ndamutwika, noneho njyewe ndamutwika, ndamutwika. Jya umukobwa ndamwemeza, nipostinga iyi ngiyi, iyi nipostinga, nipostinga, nipostinga kuri Saint Valentin uyu munsi ninafite kinini. Bimeze bite se Niki? Ruvumba, amakuru? Amakuru ni meza. Ejo ahangaha hari icyana ngiye kureba, ngiye kugitamo n'iki n'iki. Ingo se? Eh. Amaye. Ahubwo Twari tuburanyeho mana. Ngiye nibugobo nimugoroba. Sha ndakivuna, uraba ureba. Ndakivuna subizi rimwe njya ndeba kuri YouTube cyameze gutya, n'iki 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 byose nibyo ndaba nikorera. Ingo se? Cyangwa Oya, ariko anakimaye, akimaye nayo nayimuha. Ukamusira n'icyo gikapu, icyo kintu uza. Igikapu z'utuntu turimo nkwereke. Reka nze nkwereke, reka nze nkwereke, reka nze nkwereke. Harimo cyangwa umushyiriye? Uretse ndakwereka utuntu ndamushyiriye, nkwereke utuntu mushimu umukobwa nkunda we. Ako shaho. Naramupfiriye. Manze waramupfiriye wa mwana. Ndamwemeza, urabibona. Iyi nkweto niyo muri zamani. Iyi nkweto ndayimwambika, nindangiza kuyimwambika hano hejuru ujye reba ruguru nkwereke, ubundi ngende reba hariya ruguru. What? Ibyo ni iby'ububwa. Weho Uretse manze niyambarira kuri iyi nkweto. Ave chéri wanjye se, chéri wanjye uragira ngo yambare ku byo wambaye nshyashya nitwari mu Bufaransa. Ibyo urimo ntabwo bizi.